imizigo ni imizigo myinshi, ni indirimbo nanditse, urabona ni indirimbo zigiye zitandukanye mu bihe bitandukanye. Pilato uramuzi, nawe ni inshuti yawe kabisa. Pilato ndamwemera, yahuye n'ikibazo afata ibiyobyabwenge. Oya, ntabwo twasangiraga heroin. Akibikora agitestinga, nanjye yampaye urugero, arambwira ati uri umuvandimwe wanjye ariko izi boro ntuzakoreho. Ni ukuvuga njyewe nta sheri ubu ngubu mfite kabisa, njyewe ubundi iragira ikicyura, ndi free agent, buri kipe yose nayisinyamo pe. Reka njyewe kubera mba nibirambuza mu cyaro, njyewe ni ukujya mu isoko nkagura akari aka widisi. DJ Adams ninde ahangaho? Ni umufana wa fake DJ Adams nyine. Izi ngoma nimbana zanditse numva bariya ba DJ Adams murashishura. Ariko burya kwiga ni ukwigana. Va mu gusopa bihambarara kopa paparara papa turakikupa pazampa jusqu'à mon ampa comme papa c'est que vous faites je ne sais pas nuko niswe yuda mu kagari bita papa. Je nitwa Yuda absent kira kuva i Rwamagana uswahili ni mu kagari. Je, uyu munsi gahunda ni ukubakera kuri Big Town. Ubu ngiye guhamagara bakitereka mbanze natse keci yanjye, ubundi noneho njye kwibonanira na bakiti dukora akazi kabisa. Je, kama uyu munsi abantu ngomba kugenda nkeye kabisa. Nkahura na bakiti agahita akanda play, ubundi abantu Rwamagana gahita yaka kabisa. Inkweto yanjye igomba kugenda imeze neza. Ewa, je, come on. Ngo impamvu nitwa Yuda ndarapa, naturutse Rwamagana mu byapa nje guhiga pepa, ntandukanya na fari ipupa sindi supa, ndakipapa baratubona bagapapa kinapi na antipa. Je, ngukuri ni fopa ndayakumize kapa, nega nabangana n'abanyi n'abaracapa, urupfu ruca muri humye sinayipa. Je, Rwamagana Judas combination. Kigali Big Town, je akazi kose. Je ngwino nkwereke Bible ya Yuda, Bibiliya ya Yuda. Come on. Je Mana mfashe uru rugendo rumire kabisa. Ubu ngubu ikintu nsigaje ni uguhamagara bakiti, ubundi agahita akanda play, imirongo yanjye ikajya ahagaragara. Aho ngaho harimo album 10, amaze imyaka 12 nandika. Ni ibintu biteye agahinda kweri. Album 10 zanjye ubu ngubu zigomba kujya mu majwi gute n'amashusho kweri. Imyaka 10 kuva i Rwamagana kugera i Kigali mu Rwanda hose nagiye nandika. Nk'ubungubu hano mfitemo iza 2013, iza 2009, dore izo ni iza Pilato niho zanditse. Reba amakaye yose yaruzuye. Nanjye iyo mbibonye mbiri icyuya, agahinda kakanyica tu, ariko nzi ko umunsi umwe ibintu bizacamo. Niyo mpamvu ngomba guhamagara bakiti uyu munsi nkajya muri Big Town nkakora akazi.
nyina rwose murayibona n'amafoto iyi ni amafoto kabisa hip hop ya yindi ya kera yazimiye imwe yazimiye kabisa abantu batakibona dore ahisigaye ni mu mpapuro bwizi abanyarwanda bagomba kubona ibintu bisukuye kabisa imirongo yose nanjye aho ku meza aho kuhashyira amafaranga dore boro mfite n'izi ngizi iyi niyo bita boya yuda bibiliya ya yuda absent killer urabibona izina zanditse 2009 2009 kabisa nanjye iyo mibonye ndatitira tu ariko mfite icyizere nzi ko bizacamo kabisa reba ahangaha 2015 urabibona 2015 reba ikayi 2010 urabibona 2010 bike izi ngizi zose reba bike hano nta bike n'imwe ntabwo nakwandikisha bike ngo nyijugunye wapi ndayibika nkavuga ati byibura nzajya nibireba mvuga ati kabisa n'ubundi inyandiko zirahari iyi niyo wino yose yamenetse muri izi mpapuro iyi niyo wino reka nzaniyo nayo ndimo kwandikisha noneho muri ino minsi dore mba nayishyize muri ishati ya kaki ya iniforume ya kera yo mu ishuri rya kera urabibona dore ahantu igeze izi zose ni bike zashiriye muri izi mpapuro 2009 dore iyi ngiyi niyo ya 20 dore ku mpapuro ni nshyashya urazibona iyi ngiyi niyo yaje ejo bundi ariko reba nk'iyi ngiyi ya 2019 reba ukuntu nandikaga no mu kayi nkiba mu kagari swahili urabibona urabibona aha ngaha ko mba narahise nanabisinyira ariko nanjye mbonye ibi bintu gusa ndatitira ariko tunzi ko one day ibintu bigomba gucamo kandi uyu munsi hari ikintu kigomba gukorwa kabisa kwanza reka kwanza kuba ngiye guhura na bakti blaster master reka mbanze mukosore reka nzindaje ngiye mwandikire noneho akantu mukubite sigino abone ko nanjye ubwanjye kabisa ndenze izi nyandiko z'uyu munsi ntabwo ndebaho ndareba ibyaka kandi kabisa ko nanjye kubera ibintu mba ndimo mfite ahangaha biba ari ibintu bikaze cyane nanjye biba binteye ubwoba niyo ngiye kubyandika ndatsitira nkabura nta kindi kintu mba mbona nakongeraho kabisa ariko n'ubundi bakiti we ngomba kumukubita kandi akumva mbega ukuntu vino yishe umuvuno babyeyi barayisoma bati inshingano kambike nanjye mwebana bayibo yanjye ahangaha kuba bigomba kugenda ku murongo uko bigenda birutanwa aba ni nk'ani abana banjye kabisa ubundi noneho ngomba guhita yohana mpamagara blaster master ubundi akande play kabisa big town igomba gukora umuti ibi byose dakita agomba kubibona nawe ni umuraperi kandi mu baraperi bakuru azi agaciro k'ibi bintu kanze mbanze noneho nishyire ku cyangwe saha ni izi ngizi kabisa
kampanze mpamagare bakti ngende mwereke noneho ibitabo by'amateka nawambira ikintu kigomba gukurikiraho kabisa bakti Hello. Yes. Salama Tizo. Salama Juda. Bimeze gute umusaza? Fresh kabisa bimeze gute. Ewa ni kuru kabisa ariko ndagushaka bya hatari. Eh. Uyu munsi none none yaje nitwaje Bible ya Yuda. Bibiliya ya Yuda urayizi se? Bibiliya ya Yuda. Eh. Bibiliya ya Yuda se niki? Umva. Nge mfite imizigo urumva? Mfite imizigo maze imyaka 18 andika ariko uyu munsi ndashaka ko byibura Big Town hari ikintu yankorera kabisa wana kandi ibintu bikagenda neza. Na wifuza ko tugukorera iki? Kwanza reka tubanze tubonane tu. Sibyo? Okay, no problem. Njyewe ndi ku Kicukiro. Ndi kuri B-Base. Uri ku uri he? Okay, sawa none. Ndahazi man. Okay, no problem. Nari bino none reka mpimi nota micyange ngomba guhita nkugera. Oya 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 gahunda y'uyu munsi ni ntugasaze papa. Ngomba kukwereka ibintu bikaze. Okay, ngwino papa wanje.
Yo, CEO. Hey, we. What's up? Good, good, man. Let me set my microphone to Vogan it too. Yes, kwa mo kuri chana Big Town TV. One more time, ngonje mngiriweho. Ndacheka kwa mumeze fresh kabisa. Masa hana indi mo kuichi na agapira. Judas ya nsanzi hano. Ibijo akabaje kumgira na kutrabi menya. Ariko yazanye muzigo w'ibitabo w'amakaye n'amakaramu menshi cyane nago turasobanukirwa what is going on ariko this is the time ku barimo gukurikirana Big Town TV reka dukurikirane araza kutuganiza tubwire what is going on maze muraza gusiga comment zanyu hariya hasi no gukurikirana Big Town TV ni igikorwa cyiza cyane maze gahunda zikagenda neza Judas mambo vipi shwari kabisa bimeze gute Ari ndashimira Imana tiza. Ni neza ntari bi gahunda zirakomeje nyine tu. Judas gahunda bimeze gute kuko ndabona wazanye muzigo. Uyu muzigo ni imizigo myinshi ni indirimbo nanditse. Urabona indirimbo zigiye zitandukanye mu bihe bitandukanye. Bega ni indirimbo mazigiye kinini nandika. Ubibona?
Urabibona. Urabona. Urabona nk'izi ngizi, urabona na za ndetse nibera mu gatenga. Urumva. Izi ngizi na za ndetse nibera kajeke. Dore izi ngizi nizo z'iyi minsi za veni veni, makumyabiri makumyabiri na rimwe. Urumva. Izi ngizi nizo zandikaga nibereye za Rwamagana Buswayirini. Urumva. Rero aya makayi nayo ni amakayi yagiye yuzuramo imirongo. Urumva. Reba nk'iyi urabona. Iyi niyo yanditse izindi za bibiri na cumi. Bibiri na cumi. Dore iyi ni iya bibiri na cumi n'umunani. Tugiye mbega ziri ni mu rwego zigiye zitandukanye tu bitewe n'igihe n'iki. Urumva. Ku ruhande navuze ati reka ngende nereke bakiti ibikorwa byanjye uko bimeze. Urumva. Byibura byereke n'abantu n'abanyarwanda nabo barebe ibi ni ibihangano byanjye. Njye mbifite mu mpapuro ntabwo ndabona uburyo bwo kubishyira mu majwi no mu mashusho. Navuze ati byibura hari ikintu nawe ushobora gukora nk'umuntu w'umupapa. Tuzigarukaho mu kanya gatoya. Tuzi ko Yuda ari inshuti magara ya Pilato. Yuda and Pilato. Wa wundi wabambye Yesu ku musaraba. Pilato, Pilato ni umuvandimwe wanjye. Tufite groupe bita Abs and Kiran. Pilato uramuzi nawe ni inshuti yawe. Kabisa Pilato ndamwemera. Pilato duherukana ndi kumujyana hirya hakurya. Hakurya yagiyeyo avayo araza anakora ni n'ubungubu barimo gukora ibikorwa bya muzika, ariko kubera iyo uvuye hariya hari etapu ugomba gucamo. Urumva ntabwo waza ngo uhite uza ku muhanda iki n'iki, oya. Ariko n'ubungubu baba bakimukurikirana akabaganga bakamuvugisha umeze gute, bakumva ko mpaka ageze muri leta normal nyine tu. Niyo mpamvu nyine nkubwiye ati n'ubungubu abakiri nyine muri iyo processus tu, ariko ibikorwa bye birahari. Ni iki cyatumye Pilato amera kuriya tukamujyana na hari? Ni zino boro zo gusakara. Iki amazu? Nyine na ni umuzigo tu. Umuzigo abantu bashobora kudasobanukirwa. Umuzigo ni umeze gute? Ni ukuvuga nyine ni ibiyobyabwenge nyine. Yahuye n'ikibazo afata ibiyobyabwenge biramuganza, biba ngombwa ko ajya ku baganga nyine tu. Kuko urabizi niwe wakoze ubuvugizi bwa mbere, niwe yitabaje avuga ati reka mbwire bakiti ankorere ubuvugizi. Kuko we hari aho ageze aravuga ati ibi bintu ndabirambiwe, reka mbishyire hasi njye kubonana n'abaganga banyiteho ngaruke mu buzima. Kuko nawe yararambiwe. Harya ni umuzigo umeze gute yafataga? Ni heroine tu. Ni heroine. Mu Kinyarwanda babyita? Kinyarwanda kubera ko bidakorerwa no mu Rwanda, ndumva nta Kinyarwanda babyita umugo, umuzigo, ni gutyo. Ni ayo mazina y'Ikinyarwanda. Bajya bavuga ngo iyo uri kugendana n'umujura nawe ugomba kuba umujura, nimba ugendana n'umupasiteri ugomba nawe ugomba kugiramo akantu k'ubupasiteri ukajya ubwiriza. Umuzigo ntabwo mwawusangiranaga na hagati ya Yuda na Pilato mugasangira umuzigo aka kamugo ka heroine? Oya, ntabwo twasangiraga heroine. Kuko uvuga wenda ngo iyo ugendana n'umujura nawe uba umujura, ibyo ngibyo ni iby'abantu, n'iby'abirabura nyine tu. Ubuse ugendana n'umukire nawe waba umukire? Gusigamo gushakisha akantu ko gushakisha inoti nawe hari igihe waba umukire? Ibyo nyine ni ugutubura tu. Ariko njyewe ntabwo nigeze nywa kuri heroine kubera ko njyewe nkunda no kwiyandikira. Ntabwo nigeze nkunda guhura n'izo swingi zikomeye cyane, kuko ntanga n'ikintu wenda cyatuma wamara umwanya munini niyandikiye vesi zanjye iki. Gusa ni ibintu bibaho. Hari n'abandenze babikora. Urumva, ntabwo navuga wenda ngo ni ingendo hatari ku buryo ntabikoze. Mumaze imyaka ingahe muri inshuti mugendana mukorana gahunda zose? Pilato ni nk'imyaka cumi n'itanu. Pilato twatangiye turi abapeti, tuvuka muri zone zimwe. Urumva, twagiye muri studio bwa mbere turi kumwe, ibintu byose twagiye tubikora kenshi turi kumwe. Urumva. Ariko kuvuga kuri iyo ngiyo ni nk'uko wenda nanjye nshobora kuba mfite. Urumva, urundi rugendo rwanjye nkora nawe wenda atamfasha. Ni gutyo biba bimeze.
ariko twarakoze ibikorwa iki kuva 2009 bari Kriki bari Junior bari P ba Piano ba Ivory dufitanye amakorabo ba Dr Cloud urumva ni ibintu twakoze kuva kera Hope Saint Kira abantu benshi barayizi cyane cyane nk'abantu b'i Rwamagana iburasirazuba n'abantu babizi kwa Hope Saint Kira ari abantu b'abagabo yadi jama inshuti yawe magara yatangiye gukoresha uri muzigo ryari ubwa muzigo yabutangiye nka 2011 2012 gutyo iyo myaka yose nagura gasogongeramo na gatoya uvuge ngo reka mfate nanjye kamugo nombe ikintu kaba kameze kuko inshuti yanjye oya njewe Pirato akibikora agitestinga nanjye yampaye urugero arambwira ati uri umuvandimwe wanjye ariko izi boro ntuzakorewe urumva kuko nanjye buriye uri kumwe n'abantu bakubera isomo sibyo naravuze ati se mbona ukuntu ibintu bimeze mbona abandi batipe babikora mbona iki mbona ndamvuga ati wapi ahubwo njyewe nshobora kubona na Pirato wenda njyewe mu gihe turi kumwe atabi wenda atabikoresha cyangwa abitekereza nkaba namushyira mu yindi mudu navuga ati turamutse tubikoze twese habura n'umwe ufata undi akaboko urumva mu gihe wenda naniwe niyo mpamvu rero tutigeze tubijyamo twese kuko Pirato nawe yarambwiye ati kuva umunsi wa mbere yarambwiye ati mbabarira Yuda ntuzigere ukora ikosa ngo utestinge kuri Noble izihe mbaraga wakoresheje kugira ngo ubuze cyangwa inshuti yawe magara ireke gukoresha cyangwa igabanye n'izihe mbaraga wakoresheje mu buzima bwa buri munsi kugira ngo ubashe kurokora inshuti yawe ive mu ziriya staff yewe wenda nanjye ntabwo navuga ngo wenda mfite imbaraga za hatari bumva nanjye ndi umunyantege nkeya ariko njyewe icyo nakoze ni ukumuba hafi tu kumva ko nyine ngiye kombo numva ko niba ndi kumwe na Pirato adashobora wenda guhita abona umuntu uri kubikoresha cyangwa iki ngo yumve wenda agize taki cyangwa iki ariko kuvuga wenda ngo kumugira inama kuko nawe ababikubwira nawe bibona ko atari ibintu byiza kuko nawe iriya ni inyamaswa aba yarahuye nayo urumva nk'uko umuntu yagira ikibazo mu buzima ugize umuvandimwe wenda akajya mu bitaro ntabwo wahita ubuvandimwe ntabwo bwahita buvaho n'ubundi urakomeza ukamurwaza rero ni gutyo njye ntabwo navuga wenda ngo imbaraga nakizemo imbaraga zanjye zose nazikizemo izishoboka gusa nawe na Pirato ntabwo nawe ari ibintu abona ko ari ibintu akunze byatari yumva ubona wenda ashyiramo imbaraga yumva ko ari ibintu akorana amafiyeri oya nawe yageze aho ngo aravuga ati ndabihaze ndapoesheje ndabiretse ubu yarabiretse burundu ubu ngubu Pirato ameze neza urumva yarakatiye ariko ntago niba umuntu yarabikoze imyaka yose imyaka irenze 10 urumva ntago ari ikintu wahita uvuga ngo uhise ugisohoka mako kanya ni ikintu bisaba processus gake ariko nyine kubafasha uriya mwanzuro nayo hari impinduka yabonye kuko yanaje Big Town ararecordinga ubungubu nta kibazo ameze neza mwari mufite cyano yitwa Absent Killer irihe cyano yacu bita Absent Killer Pirato nyine nawe yageze muri biriya bihe yayishyizemo umuye akiri muri iriya minsi nyine biba birangiye tu cyano iragenda ariko ubu twakoze indi cyano nshya nayo yitwa Absent Killer yayishyizemo imihe ya gute nyine yarayigurishije tu yari irengeye yari afite ikibazo nyine urabona iyo umuntu ari muri ziriya boro ari igihe akora ikintu ashaka ikintu kimurengera muri ako kanya uyu nyine yaravuze ati no cano kuko biriya n'ibikorwa byacu twakoze navuga ati reka mbanze ndengerwe n'ibikorwa byibura twakoze sibyo kuko njyewe ntago njyewe kuvuga ngo yariye cano mbifata nk'ibintu bya hatari oya ntago mbifata nk'ibintu bya hatari kubera ko wenda uwo munsi yari irengeye burira tu gusa byaramubabaje nawe nanjye birambabaza yahiriye amafaranga angahe ngo bamuhaye 50 yari afite abasabu bagera mu 200 na twari tumaze gukora dufite ibihangano dufite ingoma zifite ibiviyuzi 40,000 10,000 600 kandi yari bimunikize none se urumva bitari byabaye nyine ariko nyine nicyo nkubwira ati ubuzima niko bumeze numva iyo mugenzi wagize ikibazo mugomba gufatanya kugikemura cyabarenga wenda abandi bantu bakaza ku ruhande ntabwo byakubabaje
byarambabaje nk'umuntu nk'uko nawe njyewe noneho ntabwo byambabaje kurenza uko we byamubabaje umva kuko nawe yabitekereje aravuga ati koko nakoze ikosa ariko njye naramubwiye njye ntabwo nakonka kumvuga ngo ndamurakariye ngibiki n'ibiki oya rero ntabwo nta mihari ntaki oya naravuze ati nyine niko bigenze kuva wenda yabonye ibyo bihumbi senkane akabikoresha ikindi kintu yashakaga gukora ni sabato niyo mpamvu twahise ducreating indi cano nayo tuyita absent killer amafaranga ukeka ko yagiye hehe nyuma yo kugurishiriya cyane oya amafaranga nyine yarivuye urumva muri ako kanya nibyo nkubwira ati kubera iriya boro yari arimo iyo niyo yakontrolaga kiragiye nyine yumvaga ishaka cyane aravuga ati cano reka mbikore kubera ko nyine n'abantu baba bazi kuyikoresha abantu baba bashaka boro yawe bahora bakwibarishwa bavuga ariko se pirato yacu hano waretse tukakwishyura warereje gutyo gutyo agera umunsi nyine navuga ati munsi reka ayijyane yuda wenda nzamutera injuga nta n'ikintu azantwara kuko nawe arabizi ko wenda ngiye nta kintu namutwara ati po ntarebe hari amoko angahe ya marinete njyewe ntabwo simfite ubumenyi cyane mu mataratara ariko nzi ko habaho marinete wenda arinda izuba n'ay'uburwayi njye niko nayisobanura kabisa aya yanjye nayo kundinda izuba mwumva ni ukuvuga niba ntambaye rinete ntari ibi ndagenda neza fresh urabona nk'uyu munsi izuba ryatuzindukiye oya ahangaha ntabwo harimo izuba ariko ni uko ubu ngubu noneho waba yageze mu mwanya wa sitire cyangwa riguhisha ijisho oya ijisho si warihisha kuko no muri rayibani warireba sinahisha ijisho mwana nyakuremo si bariya bakurebe ushobora kuba wikoze oya oya ntabwo ukora ijisho urabona tizo ijisho rishobora gukorwa urumva ariko ntabwo gukora ijisho ntabwo akazi kanjye ntabwo ari ugukora ijisho mfite izindi akitivite nkora mfite izindi diru nkina kugira ngo mbashe kubaho kugira ngo mbashe gusavayivinga ariko ijisho naryo ryakozwe ntabwo inshuti yawe pirato umusheri wiwe girlfriend wiwe wigeze kumuganiriza njyewe inshurumva sheri wa pirato urumva n'ubundi nanjye mbamuzi tuba tuganira kabisa nta kibazo sheri wawe se arabizi ko muri inshuti wowe na pirato sheri wande wanjye azi ko ndi inshuti na pirato arabizi ariko ni uko umwangishije mu sheri wanjye njyewe nta sheri mfite gutangiye kudidimanga ku musheri njyewe urabizi ibintu by'igihugu ntabwo ari ibyanjye tizo urumva ni ukuvuga njyewe nta sheri ubu ngubu mfite kabisa njyewe ubundi yiragira ikiyicyura ndi furi ajenti buri kipe yose nayisinyamo pe buri kipe yose nyine nayisinyira tu ni ukuvuga nyine ubu ngubu umusheri nabona kuko njyewe ubu ngubu ntabwo nifuza kuvuga ngo sheri ubu ngubu nshaka kereka ari umugore kuko abasheri bo narabakati mbona ashaka ubusheri wapi ariko ubu ngubu nakwemera ni umugore wanjye ni uwuza tukubaka nyine tukabana niyo mpamvu nkubwira njyewe ubundi furi ajenti ikipe yose nabona nayikinamo nkayisinyira kontra tugakomeza ubuzima i Rwamagana ufite abana bangahe ndasa amashaza urumva ikaramu yanjye ntabwo irabasha guhagarara yabaye nkarasi urumva rero ntabwo nakubwira abana oya kabisa njye ndasa amashaza ntabwo nkomeretse niyo mpamvu ntabwo abana Rwamagana ni abana hari umuntu yandabuye ngo wambaye agatisheti keza cyane imba oya ni ibisanzwe nta gatisheti ni ibisanzwe nta ke tukarebe muri agatisheti gahenze cyane keza cyane ikibazo abanyamakuru hari igihe wajya nakwereka tisheti ukambwira ngo nkwereke na box tisheti gusa nabya box tisheti ntabirenze kabisa turebe tisheti ya yuda smoke bisome turebe oya bisohoho bireba usura unabasha kurebaho kereka kamera mana dusomeye kandi ari kure wowe dusomeye handitswe gute ngo ngo iki
smoke weed every day. Ibyo bisobanura iki? Kwikora buri munsi. Reka twongere turebe nanjye ndashaka gusoma. Aha, ndabona handitswe smoke weed every day. Harimo na kakandi harya bakita akaweed nyine. Akaweed. Reka ngiye kubera mba nibira muzo mu cyaro ngiye no kujya mu isoko nkagura akara akawidi niko bakita ngiye nubwose nubwo bo wakabonye kuvuga to gapira ni keza ntabwo nshobora no kugusigira none se akagapira wagakunze se smoke what hi ngo smoke wongiye urantunguye byatari ibintu kamera mani wari gusoma ntabwo ndi kubyumva mu kinyarwanda bisobanura iki smoke weed every day ntago mbizi kabisa tizo nago na gushyo kwambara ikintu utazi hoya umjewe mvo ngumbwire njewe ngiye kugura imyenda impamvu naka kanga kubona mbona gakunze urabona nakantu kwa jersey nako nako kanjya gapfa gusaza niyo mpamvu nagakunze nge nkavuga tukagapira ushobora kukambara nkagakurira urumva rero niyo mpamvu nana kaguze ntabyo kuvuga wena ngo widi biki oya smoke kush every day kush oya kere kubinsobanurira Sho kwambara ikintu utazi? Ushobora kwambara ikintu ntazi. Ushobora kwambara isaha ntazi kuyibara. Ari umurimbo gusa. Urumvumbajije sanga ingenzi kubara isaha nkoresheje igicucucucu cyanjye. Nkareba igicucucucu cyanjye, nkavuga ati saa tatu zirageze, saa cyenda zirageze sangaye. Hari umushuti wanjye kubagana cyane. One time twari turi ku Gisenyi ku mazi, haza umukobwa yambaye ipantaro yanditswe touch my ass. Jama yaraje akoraho nyine. Bishatse kuvuga gukora ku kibuno cyane we umu bebe yari yanditse yari yambaye ipantaro yanditse ngo gukora ku kibuno cyane umudamuraje akora yahise kubitwa urushi n'uyu mukobwa ariko nibyo ntago urumva ntago gukora ku kibuno ubundi kibuno cy'umugore gikorwaho n'umugabo we gusa sasa iyo byanditse ngo gukora ku kibuno cyane bigenza gute hoya singombwerega kugira ngo ugende ureba buri kintu cyose wowe niba ubonye umuntu yambaye ikomerese urumva none uhuye n'umuntu wanditseho ngo nkubita ingumi urumva wakubita oya n'undi usanzwe ukora violence ntago wabona umuntu ngo yandibaye ngo kubita ingumi aba yisabiye hoya ntugusa rega twe turi abanyafurika nta myenda dukora okay tureke ibyo ngibyo wowe mu byukuri nagozi agasobanuye ka t-shirt yawe agasobanuye nge na oya nge ndabizi urumva ndabizi ndabibona mu Rwanda none mu kinyarwanda abantu bose baba big town azibanze ibyongereza bazabisobanura umuntu uri buyimo nyabyandike muri comment abishyire muri comment gusa wagize ubwoko bisubiramo oya nta kubisobanura oya njyewe ubu ngubu naje gusobanura ino mirongo sibyo iyi t-shirt nayo interview utanze ayisobanura ariko kubera ko mfite agahinda kazi no vese ngomba gusobanurira abantu reka naza no kugutinza reka tugaruke muri gahunda mbanze ngo weho gatoya ngo impamvu nitwa Yuda ndarapa naturutse Rwamagana mu byapa nje guhiga pepa ntandukanya na fari ipupa sindi supa ndakipapa baratubona bagapapa kina pina antipa ukuri ni fopa inda yakumize kapa nabangana n'abanyi n'abaracapa urupfu ruca muri humye sniper inigitinyi saritsa papampa bazate ko ntake wicarira icupa kucyanura nepa va mu gusopa bihambarara kopa paparara papa turakikupa pazampa jusqu'à mon ampa comme papa c'est que vous faites je ne sais pas nuko niswe Yuda mu kagari bita papa nkomeze nice reka turekere ngaho kwanza nge ndashaka nsobanurire wazanye ibintu byinshi cyane sinago ndamenye impamvu atuzaniwe munsi ariko reka tubice mu gatoya ni bitabo byinshi cyane amakaye menshi cyane yanditswe ibintu byinshi cyane aya mabike si wazanye munsi na era aya mabike ukuntu bimeze izindi bike zagiye zishira nandikisha igashira nashyira ku ruhande nandikisha igashira nashyira ku ruhande
nkayandikisha igashira nkashyira ku ruhande nkayandikisha igashira nkashyira ku ruhande igashira nkashyira ku ruhande iyi ngiyi impamvu igeze aha ngaha muri mwakiye ni uko ariyo nkoresha ubu ngubu muri ino minsi urumva ariko izi ngizi zose zagiye zishira hari aho nagiye ndavuga ariko tudubike reka njye ntubike urumva ndavuga ati reka ntubike iki ariko niyo mpamvu natuzanye ndavuga ariko ntabwo zino wino zavuye mu busa urumva zavuye muri zino karame niyo mpamvu nazanye wino n'impapuro tu kugira ngo urebe ukuntu ibintu bimeze watangiye kubyandika ryari natangiye kubyandika 2009 niga natangiye kubyandika 2009 niga mu wa kane nabwo pirato niwe muntu watumye nkunda kwandika kuko mbere ntabwo nandikaga nakubitaga freestyle ariko bitewe nawe n'ikayi namubonanye ndavuga urandika narambwira ati ndandika nkambwira se wowe ntabwo ujya wandika ndamubwira ati wapi kubera ko hari igihe yanguraga mukubite ya vesi nkamubwira ati wapi reka mukubitire nkahita mukubita indi freestyle ariko nkitangira kwandika kuva uwo munsi 2009 kugeza uyu munsi buri munsi mba nandika njyewe ikintu nkunda cya mbere ni ukwandika ku ishuri se byagendanaga neza kuko bigaragara ko umwarimu yajyaga kwigisha wowe uri kwandika imirongo oya ku ishuri ntabwo byagendaga neza kabisa ntabwo navuga ngo nabaga uwa mbere reka reka wapi umwarimu yigishaga uri kwiyandikira nabaga uwa kenshi gusa ntabwo nabaga uwa nyuma mu ishuri ryigamo abakobwa wapi iyo nageraga muri classe nkabona harimo ibyukya nahita avuga ati umwe babiri batatu bane batanu batandatu aho ngaho bagomba kunza inyuma niko njye nabibaraga amasomo ntabwo yagendaga neza amasomo ntabwo sinavuga ngo ntabwo yagendaga neza yaragendaga kuko ntabwo nigeze nsibira kereka wenda kwisibiza ariko kuvuga ngo nasibiye iki oya ntabwo wigeze uba uwa mbere oya nta nubwo nifuza no kuba uwa mbere nta nubwo wigeze uba uwa gatanu oya uwa gatanu naramubaye n'uwa gatatu naramubaye n'uwa kane naramubaye urumva ariko ibi ngibi ntangiye kubijyamo cyane natangiye nyine kuza mu ba kenshi mbega nkikubitira mu ba kenshi ahandi batangira guhamagara biroti bakavuga uwa cumi n'umunani ugatikisha bakumva wahamagaye mugenzi wawe uwa makumyabiri na kabiri ugatikisha ukavuga ati ni njyewe tu uyu nguyu ni njyewe ugatangira gufunga bakumva si wowe noneho ukagera aho ngaho ukavuga ati baba we noneho nabaye wa kangahe gusa ba bana babaga ba mbere turahura ku muhanda n'ubu ngubu biracyari inkoni si byo hari abo dukubita na mu mavi biti barabyitaga kurizura peta akaba yaraguha nyuma ariko akaza mu buzima busanzwe akaba uwa mbere kuko amasomo ibi ngibi ni ibintu bijyana n'amahirwe tu reka tugaruke noneho ku makaye yawe hano aruzuye ni amakaye menshi cyane harimo indirimbo zingahe aha ngaha harimo nk'indirimbo zigera nko mu bihumbi icumi urumva kubera ko hano harimo n'igitabo nise bayibo ya yuda bibiliya ya yuda aho njye nshaka kuzereka abantu nkababwira ati burya gusenga kwiza ni ugukora ibikorwa byiza iyo ukoze neza uburuta wa muntu wirirwa asakuza yasaraye ibiki si byo iyo ndashaka gukora igitabo nkacyita bibiliya ya yuda umuntu wese akazakibona ahantu hose akakibona akavuga ati yuda ese bimeze gute amushyiramo ubuzima bwanjye kuva nkiri kidi kugeza mbaye ingana gutya ntarantutse urumva avuga ati ibikorwa byanjye byose birimo aha ngaha reka dukemo reka nangire kuri aka ngaka kashaje cyane suwazi Rwamagana ku ntebe utavuze Rwamagana ku ntebe twasire ngo isafari ufite indirimbo zingahe izo umaze kwandika nimo kukubwira muri zino ngoma muri ibitabo byose amakaye yose harimo arubumu esheshatu kumva arubumu yanjye ndi gukora ubungubu yitwa inani na rimwe izaba iri indirimbo cumi n'umunani urumva hariho shitani hariho umwana hariho umugore hariho imyaka 30 hariho pepa hariho sigino mbega hariho indirimbo nyinshi cyane hariho isafari hariho indirimbo nyinshi ziriho ariko ubungubu izo nabashije kurikodinga ubungubu ubufasha nabuhawe na big town record niyo yamfashije kugira ngo mbashe gukora amajwi ariko ubungubu icyo ndimo noneho ni ugukora amashusho
ni shitani nayo narayikoze iri kuri YouTube abantu barije kuri YouTube barebe shitani na bakteraza gushyiraho link munsi y'ino interview murayibona mukurikire mugende muhita mukora umuti mukore subscribe reka tunyure mu ndirimbo hano harimo indirimbo zingahe zo muri muri aya makaye yose watuzaniwe munsi nakubwiye hanga harimo indirimbo zenda kugera nko mu 10,000 kubera ko ni indirimbo nyinshi cyane indirimbo 2,000 bingahe 10,000 indirimbo maze imyaka 12 nandika indirimbo nyinshi cyane ibihumbi 10 yewe nakubwira harimo album 6 urumva ariko ntagara kuvuga ngo buri indirimbo yose nanditse buri lyrics nanditse ifite kuvuga ngo wenda ngo ni indirimbo ya hari zo ngiye namvuga ati kabisa ndayikoze neza ariko hari nka lyrics nshobora kwandika bitewe wenda na meditation yako kanya nkandika bavuga ati ibi ngibi nzabyitabaza ngiye gukira gutya Diamond na dacheka ko na nindirimbo ijana afite oya Diamond na ijana afite Makanyaga Abdul na nindirimbo ijana afite Makanyaga Abdul wa yazigira kurana umusaza ijana yazizana rauna za visit Rwanda ngaha umva Reka duce mu ndirimbo za iyi ngiyi yitwa FCK 2020 bisobanura iki ni ukuvuga ni FAK 2020 angamba ndimo gukatira nyine 2020 bitewe n'ibintu yadukoreye marimo kukubwira ngo 2020 yazanye umwanda idutwara intwari isigaza inzanga reba Kobe Bryant rumva na Giant rumva Maradona na DJ Mira yari OG 2020 ramumira nta mwumva numwaka wagahuma muntu veni yaduteje covid duhera mu mago ingagari ntibazi uko byari byifashe mu mageto niyo byaba 4 turabyimenyera mu kardifiriti tumira maritiro nge 2020 yankoreye umuti ninjira mu rugo Big Town. Iyo ni yavuwe ya 2020. Iyo ni yavuwe. Okay. Ingi itwa ngo ni indo? Ingi bayita nyine ingi bayita and e. Ni kuvuga and ni cyongereza e ni igifaransa. Ni nyine bisobanura kimwe. Ni kuvuga rero ngaha ngo nambutse imisozi mboni watu harenga nta no gusezera nanze kwicira isazi mu maso ngo nanze kwicira isazi mu maso y'ababyeyi mfata isafari nta biceri nanga kugwa nzira ngo nzabikigwari namenye icyo nshaka ndatuza rumva ngo ndacyari hasla amenye ngo ndacyari hasla sindi borosa amenye aracyari mama mesa birahagije ufite indirimbo nyinshi cyane izi zose ni indirimbo izi ngizi ni za 2020 ibi ngibi ni bya 2010 2009 tugomba gutangira kera izi ni uswazi nizo nandikiye mu kagari sorry gato agakaye karanashaje igipangu ngo baby ngwino nsange mu gipangu kwicarana ahantu tubikore birangire maze tubyarane bane mukora ibiki izi ngizi izi ni ya mito aha ngaha nari nyifite imyaka 20 njyewe nkunda n'ibiri n'umwe sibyo nkunda ibya kera nibyo byiza igipangu kushaka mukora ibiki mu gipangu tukore nyine no kuvuga no gutera kamacho nyine nabindi ingi itwa Townsend umva ingi nizo nandika arimo gutekereza ukuntu ngomba kuza kije urumva ngavuga ariko se nkahita mvuga ati ariko ingi izanyereza mu mujyi ariko niko nyine niyo meditation nabaga mfite muri ako kanya mvuga ati ingi iyo ukiri mu ntara nyiri mu ntara mvuga ati ingi izahita inkiza urumva nayo ngukubite wumve ngo kunje nitwa Yuda navukiye mu Rwanda rwamagana uswahili ni mu kagari mu kwezi n'umwaka ntibuka ukirenga ikabuga ugana iburasirazuba
uzambonera kure nk'umunara bandana ku mutwe arizo bendera na za vesi zikura umutima nk'icyamunara ndahumura baraperi bimi abaraperi b'injiji nta cizi ku mubiri umuzungu yadutegeye ku kinini umukecuru niyo wamwambika mini abona inkumi akagira ishyari n'ishyano mu madini abazi bayibona na korani nimbo bononye umukecuru iyo wamwambika umukecuru niyo wamwambika mini abona inkumi akagira ishyari gute se bisobanure ni ukuvuga umukecuru n'ubundi kugira ngo yambare mini ni uko abashaka kwisubiza kuri returudaje ushaka kwisubiza mu bwana ariko niyo yambaye mini igera aha ngaha agahura n'inkumi nayo yambaye imini igera aha ngaha ahita agira ishyari sawa ni byinshi cyane ibitabo byo ni byinshi cyane imirongo nayo ni myinshi cyane sawa sinshaka kugutinza uyu munsi reka turebe nka hano byavu nzaguherekeza no gukingiza uri ikibasumba nzakubembereza mumbasa nkutembereza ni wowe suma insumi n'insuna nanjye nkabisati basumba uza rimwe muri miliyoni ni wowe mwari nzi no mu bikari ureke zikarashika z'ikigali zicumuza abapadiri urumva batera isaro uti kuri aritari wowe unjyana kure y'itabi n'imihari hari indi yitwa umufana rero umufana umufana aha ngaha mvuga umufana w'ukuri mfite indirimbo iyingiyi ni vesi ya kabiri aha ngaha ni vesi ebyiri mbanza kuvuga umufana wa feke nkaza kuvuga n'umufana w'ukuri nkamukubita umufana wa feke yigira umujaji agahora ishyamba ntatinya no kukwita ikirara wamanika fishi akazimanura kandi ntajya agura itike polisi imukubita asimbuka yinjira muri konseri ikintu cya mbere kiranga umufana wa feke ahora areba ibitagenda ukora playback ati ni ubuswa wakora live ati ntuzi kubyina abandi bazamura amaboko nawe ati bu nta mugabo wihaye uvuga bu umufana wa feke azakubwira ko mu Rwanda nta muhanzi uhaba bose bashishura ikindi ntakwibagirwa ku mufana wa feke ni wa wundi ugenda n'igitsi agasega abahanzi bafite imodoka zishaje nka bapti ni wa wundi useka abafite abagore babi kandi ataha kwa nyina ni wa wundi uveba abahembwa make kandi ari umushomeri ni wa wundi uvuga abarwaye sida kandi ataripimisha umufana wa feke ni wa wundi igiti mu jisho nawe uzi wikwijijisha ubutaha nzamuvuga mu izina niwanyirukana i Kigali nigira iwacu Rwamagana DJ Adams ni inde aha ngaho DJ Adams muki muri uyu mufana ni umufana wa feke DJ Adams nyine izi ngoma nimbana zanditse numva bariya ba DJ Adams murashishura ariko burya kwiga ni ukwigana kugira ngo umuntu yandike ni uko hari umuntu wavumbuye ko habaho inyandiko Juda ntabwo nshaka kugutinza cyane hano harimo indirimbo 10,000 kabisa ufite gahunda yo kuzirekodinga cyangwa ufite gahunda yo kugurisha izo gahunda zose uko ari ebyiri ndazifite mfite gahunda yo kugurisha indirimbo zanditse nuko mu Rwanda isoko wenda ryo kwandika indirimbo ntabwo rirakunda neza ariko mfite na gahunda yo kuzirekodinga kuko ndimo kukubwira ko ubungubu niyo gahunda ndimo ubungubu ndi gukora kuri album yanjye nise 8/1 urumva nawe iyo umuntu yakubwije 8/1 uhita wumva uko ibintu bimeze kuko album yitwa izabiri indirimbo 18 ubungubu maze kurikodinga indirimbo hafi 5 harimo amakora bamutumye na pfura harimo n'abandi bahanzi ba gisa abandi mbega
kubanzi abanzi utaba tuziranye kuko aka gatigito baba kazibo yabibonye we aravuga ati kabisa komereza aho ngaho kipira numva ariko ngewe nundi muraperi wese yaba uririmba harana imbi yaba ugirite indirimbo zose ngenda zifite mbasha gukwanjira indirimbo ushobora no kumbwira ati nyandikira indirimbo imeze gutya ngiye nkayikwandikira nkayiguha urumva kandi ngiye nshobora no kuyiguhera n'ubuntu ariko nkabona ko ikozwe byibura nkavuga ati ibitekerezo byanjye byibura umusongo umwe uvuyeho nicyo ngiye nkubwira indirimbo imwe wigurisha ngahe ngiye mu by'ukuri ntago nakubwira ngo igiciro ya ngiye ndimo kukubwira ngiye n'ubuntu n'umuntu nshobora kuyimuhera n'ubuntu ariko ruko mbona ko nyine ni ibintu bifite agaciro urumva ariko uje ufite amafaranga nabwo dushobora kwicara tukaganira uko umaze kurekodinga indirimbo nkeya cyane bishoboka ariko izo wanditse ni nyinshi cyane njye ni ukuvuga bakiti njye ntabwo nabasha gusinzira nta kintu nanditse rero ntabwo njyewe ukuboko kwanjye kwandika kwabasha kujyana no kuririmba ukuboko kurapeza niyo mpamvu nkeneye abantu benshi yaba abahanzi bashaka ibihangano byanditse badafite tayimu yo kwandika urumva abamariye imirongo mu matako cyangwa abamariye imirongo mu zindi diro njyewe nkabasapotinga avuga ati ngwino mwevesi urumva nkubite nk'indirimbo umubwira ati urumva dore indirimbo genda uyikore bayita shitani bayita ababyeyi genda uyikore birangize ushyire hanze iriya hiti urumva ariko ntabwo napfa guha buri muntu wese ubonetse indirimbo yanjye kuko nanjye mba nshaka ko byibura nzayumva numva ko yaririmbwe n'umuntu w'umuhanga ni ibitabo byawe ni byinshi cyane ni byinshi urabibona reka kuko ntabwo waje kuganiriza bakiti waje kuganiriza abarimo gukurikirana Big Town TV ndagusaba ko uterura umuzigo wawe n'amakaramu yawe maze wasobanure what is going on n'iki gikenewe bari kukumva cyane murabona aba Big Town murabona ibi bintu byose iyi mirongo niyanditse kuva 2009 ubu tu 2021 kandi nijoro ndandika indi ntabwo nahagarara ariko mu by'ukuri njyewe ubufasha nshaka aba producer aba director aba manager reba bike zanjye zarashize amakaramu urumva yarashize reba amakayi ibi byose ni ibintu nshaka kugira ngo byibura nkore album imwe ebyiri eshatu enye eshanu esheshatu album zose nzishyire hanze mvuga ati agahinda mfite ku mutima n'amahwa mfite ku mutima narayahanduye ariko ibyo byose nkeneye support y'aba Big Towners ntabafite se najya he mwese ibi si imirongo ntabwo mubibona ibyo bintu aya makayi byonyine no kuyagura ni uko mfite amafaranga urumva ni uko ndi umuhigi reba ikayi isigura ngayo si ihenda se ikaramu isigura ngayo si ihenda se ariko ni ubuganirize urabona umuzigo wawe urumva rero njyewe umuntu wese wabona ikintu yashobora gukora kugira ngo ibi bintu bijye mu majwi bijye mu mashusho mumbabarire mukore mundebere mubumbure igitabo murebamo mundebere mu gitabo cyo bita impuhwe n'urukundo urumva turebe iki urumva komeza uganirize urumva mundebere mu gitabo cy'impuhwe n'urukundo urumva imana yonyine ishobora kubahemba kandi nanjye ntabwo wamfasha ngo ejo ntabwo waba uri producer ngo mbwire ngo ino nkuri kodingira indirimbo zingahe ngo ibyo ngibyo nzabyibandirike wapi mani njyewe iwacu ntabwo ngiye ntabwo ari hano Kigali ntabwo ngiye meze nk'abahanzi b'i Kigali njyewe nanjye ni from Uswazi mu kagari Rwamagana muri iki ngiki cyo ndabona harimo album name ngo 1981 aba mama banjye we nta mama ngira sibyo njyewe nabuze mama mfite imyaka nk'itanu sibyo ariko noneho aba bamama nanditse ahangaha banditse ahantu henshi n'aba mama nagiye mpura nabo mu buzima bwanjye urumva ariko bakanyereka urukundo rwa hatari urumva nkavuga ariko uyu mama reka ntabwo nzamwibagirwa uyu mama ntabwo nzamwibagirwa uyu ntabwo nzamwibagirwa nkagenda mwandika ahantu bahesha roads wa mbere nabonye hari mama toni amahoro kuri wowe mama rana amahoro kuri wowe mama meme amahoro kuri wowe mama jazir amahoro kuri wowe nyogokuru wa fez amahoro kuri wowe
Mama Kabab, amahoro kuri wowe n'abandi ba mama bose, Mama Mutoni, Mugatenga, Mama Jacques, mwese Imana ibahe umugisha. Dore wa muntu mwari murimo gusunika, ubwanwa bwaraje, ariko cyo mbasabiye Imana ibahe umugisha ku bintu byose mwagiye mukora. Ku bantu bari bumve impuhwe cyangwa bari bukugire igitabo, bari bukwandike mu gitabo cy'impuhwe, bagusanga bakubona gute? De nabaha bahereza ibyo ushaka tu. Njye nkoresha Instagram, nkoresha Facebook, nitwa kuri Facebook nitwa Judas Lion Combo, kuri IG nitwa Yuda wa Yuda. Kambaye na nimero yanjye ya telefone, ushobora kunyandikira, ushobora kumpamagara ukambwira ati Yuda kuraje, twabonye bimeze gutya, ibintu byawe n'iki n'iki. Nimero yanjye ni 07780024. Wazisubiramo 07780024. Icyo nubasaba ni iki? Ushobora gufata nimero yanjye ukampamagara, umuntu ashobora kubona bimeze gutya akavuga ariko kuva ufite n'igitabo, njyewe nkora mu bintu by'ibitabo, nagufasha kukwereka ukuntu, kuko njyewe ntabwo ibitabo mbimenyereye, urumva. Akambwira ati igitabo cyawe wagikora gutya, wagikora gutya. Yaba producer akambwira ati ngwino turikodinge, yaba manager n'ufite ubundi bushobozi nawe wakora ibara, urumva. N'umuntu wese na Bakti nawe hari icyo yakoze, hari icyo yakoze ku izina rya Yuda, kandi nawe ndabimushimira. Nubwo kuba ndi aha ngaha ni uko Bakti hari ikintu yakoze, nkabona ko byibura wa muziki hari ikintu nawe ushobora kugera gute kumarira. Ndashaka gusubira i Rwamagana, kandi nkasubira i Rwamagana mfite amafaranga, mfite hiti, ibihangano byanjye byaragize n'ibitaba, gusubira mu kagari ibyo ni hatari. Yuda ngira ngo mwamubonye yababwiye byinshi cyane. Aya makaramu na ya Yuda inki yarashizemo, inki yashizemo, asigaye ikaramu imwe gusa, iyi ngiyi niyo ari kwandikisha ibitabo byaruzuye biranashaje. Yes, nimba hari ikintu wakumva ko byaba ari neza kwa Yuda, gerageza basi abone n'agakaramu, abone n'agakaye. Aracyarimo kwandika, afite indirimbo ibihumbi cumi, aracyarimo no kwandika. So support yawe and anything possible you can do it. This is Big Town TV. I go by the name Bakti. Behind the camera ndi kumwe na mic. Big up to yourself. Now urimo kurikirana Big Town TV. Je Rwamagana nawe gasubira no kukana ni poti Rwamagana uswahilini, uswahilini mukagari, mukagari Judas, Judas combination, combination Big Town, Big Town TV, TV amahoro y'Imana bane na. That's what's up, man. Until next time, ciao ciao.